Ndaza kuwufata. Aya batate batagira umuzigo uretse nawe hasigaye amafaranga 350. Widandabirana, cyangwa niba utarabyize uvuge. None se muri bibiri hasigaye ngo hasigaye angahe? Habe umutipe. Ngaho rero. Niba utarabyize avuge. Ngaho ndebera hano. Umva. Uyu mufuka ugiye kugenda wikoreye hose, sunika. Umva nkwereke rero. Sunika mwana, wininza mu nzira. Turaza kubivugana ngeze gusa. Uramaze. Kwirirwa mu rugo biragoranye pe. Umuntu yirirwa nta kintu akora. Iminwa yanjye yumye, akarabero kanjye kashize. Nzabwira shira ngura akandi. Uwatuma uriya muhungu akajya guhahara, umuntu akaba yateka akaba uyu munsi. Uburyo bwiza pe. Majike! Ye. Ngwino hano. None se ko ugiye kwicara? Dore ikintu uri guteka ku meza, nta soni? Genda ujye mu kabati, ujye gufata amafaranga, ugende uhahe bya bintu byose nakubwiye nimugoroba turi buze gukenera uyu munsi, kandi ubanguke. Na tungurusumu. Byose ubizane, wihute ubanguke, ubwo ari wowe ugiye gutinda. Ndapfa kuzibona. Ubanguke kandi wihute. Mana yanjye koko, uyu mukozi ni bwoko ki? Ndabona. Uyu mutwaro utwara. Ubundi hehe wabonye umuntu batwara umuntu wanikoreye? Ubundi sinkwishyura. Ngiye rero. Ukunda kwishyura wawe wawutwaye. Ngibi. Ubundi ndakwishyura. Ariko uzi ko abagenzi barabakera. Twara cyangwa ubyihorere, twara cyangwa Fata ibyo ufata, twara ibintu byawe. Ubundi natwaye urugenzi rusa gutya. Arya ngo uri umukozi wo mu rugo wambaye utyo. Kuva mu rugo wambara umupira. Sinzongera gutwara abakozi bo mu rugo ndabona barabatera. Oya, kandagira hano inyuma, kandagira inyuma aho ngaho. Cyangwa reka nkunyongere. Reka abagenzi bameze kandi abanyonga se abagenzi. Umuntu atwara atanyonga? Umugenzi utwara. Mu kizamuke baranyonga, wowe sunika. Ntabwo umugenzi Utamiri. Hano ndahi. Ni 500, numiruka ndagukata. Bwabaye 300. Oya, no kuyobora nabi wagira ngo tugiye ugiye. Umenye ko nawe yandimo nyonga ndayagukata. Uyu munsi ndi kubona ari 500. Urucambyaro. Wowe shyiramo ingufu. Nyonga. Ngaho shyiramo Itera. Itera. N'ubibaye rivanze. Si nkamwe mwagiye nimba muba nta n'ibiro byinshi mfite muri. Bibaye. Bibiri bigezemo none. Ubwinda bukakase ntabwo amafaranga abaye 300. Ari bune gukorera kwandika. Sha umva, tega ikintu wagira ni ikigo ikigo. wakigenzi uru rugenzi narwo tega nkwereke. Aya mafaranga apfuye ubusa, amafaranga yawe apfuye ubusa. Ubu mu buzima uru rwa mbere ntabona umugenzi. Nangahe wantwari? Umaze kuba bibi, umaze kuba bibi. Mu 2000 hamaze gusigaye amafaranga 300. Ubu iki? Gusa wambwira ngo wantwaye wakoze iki? Ninjye wanyonze, ninjye wanyonze, naje mvunika umufuka, naje wikoreye. Ngo rero. Kamubwira. Aya si kandi aha. Uretse by'amafaranga. Uko biri kose n'ubundi amafaranga nayanjye ndayarya. Fata umuzigo wawe. Ugiye kuyobora ndebe nimba uri no gutwara ufite na perime bya nyabyo. Ngaho sunika. Hanyuma biriya bizigo byawe. Uriya uraza kuwufata. Aya batate batagira umuzigo uretse nawe umutware, uretse nawe umutware, uretse nawe umutware. Uretse Fata umuzigo wawe. Uretse nkwereke, nta na gisiga bakakiba mo, uretse ko tugiye kubibara rero. Ntabwo uzi abantu bari muri iyi minsi. Uretse ko tugiye kubibara. Hanyuma? Na nimba ari 2000, si ukuvayo tugiye gukuramo amafaranga yo kuba nanyonze, icyo si icya mbere. Noneho bo, hasigaye amafaranga 350. Widandabirana, cyangwa niba utarabyize uvuge. None se muri 2 hasigaye ngo hasigaye angahe? Habe umutipe. Ngaho rero. Niba utarabyize avuge. Ngaho ndebera hano. Umva. Uyu mufuka ugiye kugenda wikoreye hose, usunika. Umva nkwereke rero. Sunika mwana, wininza mu nzira. Turaza kubivugana ngeze. Uramaze. Uramaze none. Umva, sasa. Reka nkwereke. Amafaranga yanjye naguha wanyana yimva. Umva rero sha. Ikinga kiri kunkandagira andushye nsunike nyonge sha umva. Oya, ndakukurikira se urancikira sha. Urancikira ariko ndagusangayo naho wajya ho. Abe mu mwobo abe mu rugo umva. Nkavunika bageze aha ngaha. Sha. Ava ngo nishyura yiruka za gitari. Barayamara. Baranyishyuraga nawe ahubwo baranyishyura. Umva, ukingure. Ukingure. Yewe. Ni aha ngaha rero ngenda bizi. Ni hano aba. Ni hano aba. Ari ukingure. Mukingure vuba vuba, mukingure. Udushaka gusubira mu mirimo. Majiki ni abantu. Urinde wowe. Hano majiki akorera. Urinde nyine. Ndi kukubaza. Si wowe nyirabuja wa majiki? Shaka majiki. Umusha banza uhagarare, tubanze tubyumvikane. Banza uhagarare, ubundi kwinjira mu nzu yanjye bisaba uburenganzira. mutuma umukozi. Urashaka iki? Kugira n'igikozi kindi bigize hariya. Munyishyure amafaranga yanjye. Ni iki kibaye? Munyishyure. Ni iki kibaye? Munyishyure amafaranga yanjye ariko njyewe hano nirwa ndi kwikarangira ubusa se. Nese mugani ko mbona uzanye n'amagare. Aya magare nayo. Ngaho reba. Nese Ngaho reba nawe. iyo ukuye iyo myanda ndahazi. Ubu se urahamya ko ntari ndi mu kazi. Ndi gutwara kiriya kirisi cyanyu cyaranyuze kikagenda Ngaho kitanyishyura. mbwira ikintu kibaye Munyishyure rero. amafaranga yanjye 2000. By'iki? Hari kariya karyarwo kanyu. Ariga 2. Habaye iki? Ndi kwihuta, mumpe amafaranga rwose ndi kwihuta. Amafaranga nayamuhaye agiye guhaha. Ndatwara umuntu. Muha n'amafaranga yo gutega. Umva. Niba rero atayakwishyuye, icyo ntabwo mbizi. Ntwara Rwose we kuza kumbangamira. Ntwara umuntu, ntwara umuzigo, ahamanuka. Ndatwara ahazamuka, ndasunika nsunika n'umuntu. Reba ukuntu yangize. Ndangije, reba ukuntu abaye ku nkweto zanjye. Uri kumbona? Ubu se. Ariko ni akazi kawe warakiyemeje. Noneho Ese ibyo ngibyo ngiye nabizira namuhaye n'amafaranga ngo akwishyure. Njye kumwishakira. Ahubwo bishobora no kuba uri umwesikoro. Reka njye kumwishakira. Reka kunyinjira mu nzu. Hey.